Nongeye kubaha ikaze kuri Bonus TV. Nk'uko mubizi, iyi ni channel ibagezaho bimwe mu byegeranyo bivuga ku nyamaswa dushingiye ku miterere, imikorere, imibereho ndetse n'ubushobozi bwayo. Bityo rero, uyu munsi ngiye kugaruka ku nyamaswa iguruka, izwi cyane mu kuba yabasha kwirwanaho mu bihe bigiye bitandukanye ikoresheje umubiri wayo, imbaraga zayo ndetse n'ibindi. Kabone n'ubwo umubiri wayo ubasha kuyitenguha rimwe na rimwe ugahura n'ibibazo bikomeye nk'uburwayi bw'uruhu. Kora like, share, comment na subscribe kuri iyi channel kugira ngo uryoherwe n'ibiganiro byacu uko bwije n'uko bukeye. Muri kumwe nanjye Boniface Musengesho, mbahaye ikaze. Inyamaswa tuvugaho uyu munsi ni igisiga. Iki gisiga kizwi ku izina rya kagoma, icyanira ndetse n'andi mazina menshi, yaba mu ndimi zitandukanye cyangwa se mu gihugu runaka. Iyo gikuze kiba gifite ibara ry'ivu ryijimye ku mugongo. Iyo kirimo kuguruka, uramutse ubashije kubona mu mugongo wacyo wabona amababa yacyo asa n'umukara, ariko ukabona harimo uturongo tw'ibara ry'ivu. Igice cyo ku nda gisa n'umweru, gusa ku mababa aho twakwita nko ku rutugu haba hasa n'umukara. Kandi iyo kirimo kikuguruka ukabasha kukibona uri munsi yacyo, nta kindi kintu ubona uretse ibara ry'umweru rivanzemo uturongo dutambitse tw'umukara. Umutwe wacyo uba usa n'ibara ry'ivu. Ikigabo kiba gifite ibara ry'umweru ku muhogo, mu gihe ikigore cyo kigira umutwe usa n'ibara ry'ivu ryijimye rivanzemo amabara y'umukara. Umunwa wacyo urirabura, kandi ibice bihuza igice cyo hasi n'icyo hejuru by'umunwa no ku zuru haba hariho agahu kabasha gusa n'umuhondo. Amaso yacyo aba ajya gusa n'umutuku cyangwa ikijuju. Amaguru n'amano yacyo aba asa n'umuhondo. Icyanira kigira imirizo migufi y'amabara ajya gusa n'umutuku urimo ikijuju, kandi hakagaragaramo uturongo duto dutambitse dusa nk'ikijuju cyijimye. Nubwo ubusanzwe mu bisiga ibigabo bikunda kuba ari binini kuruta ibigore, ku cyaniraho ntabwo ariko bimeze, kuko usanga ikigore aricyo kinini kurusha ikigabo. Uburebure bw'icyanira bubasha kuba bwabarirwa hagati ya santimetero 55 kugeza kuri santimetero 60 z'uburebure, naho uburebure bw'amababa yacyo buba ari santimetero 132. Uburemere bwacyo bwo buri hagati ya garama 1100 na garama 1300. Twajya ku burame bwacyo, icyaniro cyorowe gishobora kuba imyaka igera kuri 35 na 30 na 40, mu gihe iyo kiba mu mashyamba kibasha kuba hagati y'imyaka 20 na 25. Icyanira ni imwe mu nyamaswa igira ubumuga bw'uruhu, kandi iyo gifite ubumuga bw'uruhu usanga umubiri wacyo wose wirabura. Amababa yacyo aba asa n'umukara ku mpera zayo, kandi waba ukibona ikiri kuguruka hejuru yawe ukabona ibara ry'umweru gusa mu mababa, mu gihe ikizima cyo haba havanzemo uturongo dusa n'imikara. Icyanira ni inyamaswa ikunda kuba mu bihugu bifite imisozi mito n'imisozi miremire, mu mirima y'ubuhinzi, ku nkuka z'ibishanga, mu mijyi, mu nzuri n'ahandi. Icyanira kiba gikeneye ibiti byo guhagararaho, cyane cyane ibiti biri hafi y'amazi, kugira ngo kibone uko cyakubaka icyari cyacyo ahantu hizewe. Ku bijyanye no kurya, icyanira gikunda guhiga ibikururanda harimo imiserebanya n'inzoka, inkwavu n'imbeba, ifuku, inyoni, ibisimba bito n'amayezi. Rimwe na rimwe igahiga inyamaswa nini nk'ihene ndetse n'izindi. Mu guhiga kwacyo, icyanira gihagarara ku giti cyangwa se ku rutare rurerure cyangwa se ahandi hantu hose hitaruye, kigakoresha amaso yacyo yitegereza neza ku butaka ko ari nta muhigo uhari. Iyo kiwubonye kimanuka gicuramye mu buryo bwo kongera umuvuduko, kikawufatisha amajanja yacyo manini cyane, kikawugurukana. Mu gihe cyo kororoka, icyanira gikunda gucungira umutekano aho gifite icyari ku buryo bukomeye, kandi ahantu kigeze kubaka icyari niho gikunda kucyubaka buri mwaka, kandi ibyo bikamara igihe kirekire. Mu gihe cyo kubaka icyari, ikigore n'ikigabo byose bikorera hamwe bifatanyije, bikacyubaka vuba kandi bikagisoza. Byakirangiza bikubaka aho hantu ibindi byari bibiri cyangwa bitatu byo kwifashisha mu gihe bibaye ngombwa. Ikigore nicyo gitera amagi, kandi kigatera amagi ari hagati ya 1 na 3. Nyuma yaho ikigabo n'ikigore birongera bigafashanya bikayararira mu minsi iri hagati ya 39 na 40. Nyuma yo kuvuka kw'imishwi, ikigore nicyo kigaburira imishwi ibyo kurya byahizwe kandi bikazanwa n'ikigabo cyacyo. Kandi umushwi umwe wabashije kuvuka mbere n'iyindi mishwi niwo ubasha kubaho wonyine, kuko wica indi mishwi yavutse nyuma yawo. Nyuma yaho iyo umaze iminsi 48 na 60 uba umaze kumera amababa, bivuze ko ushobora kuguruka neza. Muri iki gihe ahantu henshi haracyagaragara ibyanira nubwo birimo kugenda bigirwaho ingaruka n'itemwa ry'amashyamba mu bice bimwe na bimwe. Mbibutsa gukora like, share, comment na subscribe kuri YouTube channel yacu. Mwari kumwe nanjye Boniface Masengesho, ndabashimiye. Mu kiganiro cy'ubutaha tuzagaruka ku nyamaswa yitwa inkura. Ciao ciao.